Hello guys, nizere ko mumeze neza nuko musanzwe mubizi ni Jado na Bora. Twari tubakumbuye cyane. Hari abantu benshi bamaze iminsi bambaza tese Jado ko Bora amaze iminsi ataboneka kuri kamera. Bora amaze iminsi ataboneka kuri kamera. Hari utuntu arimo, ariko mu minsi iri imbere araza kubiyereka n'ukuri pe. Kandi bambwira ngo mbasuhuze mukomere cyane. Ndabasuhuje mbahaye intashyo yiwe. Amaze iminsi ataboneka kuri kamera, ariko mu minsi mike araza kubiyereka. Rero uyu munsi nagarutse Jado na Bora, nababwiye ko tuzatubaha ibiganiro uko bukeye n'uko bwije. Bushize twari twaganiriye ukuntu ushobora kwirinda uwari inshuti yawe magara ko ashobora kuba yakubera umwanzi wawe. Twagiye tubiganiraho cyane. Hari benshi bagiye bambwira ati se Jado, ati ibi bintu byambayeho. Hari amakomenti menshi nagiye mbona, rikoro nyinshi zagiye zimamagara bambwira ati Jado, ibi bintu byambayeho, mbona inshuti yanjye nizeraga mu buzima mbona niyimemukiye, mbona uwo nafashije niwe umemukiye, mbona umuntu numvaga ko namushyira mu byanye byose mbona niwe umemukiye. Numva ngize ubwoba pe. Nagiye nganira n'abantu benshi. Mu by'ukuri bavuga ati ibintu wavuze ni ibintu by'ukuri bigenda bibaho mu buzima. Ibintu bigenda bibaho mu buzima bwa buri munsi. Mu by'ukuri biriya nabivuze nanjye mbiturukije ku nshuti yanjye yari yagize ikibazo runaka. Irambwira ati Jado, ati reka nkuhe inkuru pe. Ndabyumva. Iyo nshuti yanjye yarambwiye ati Jado, reka nkuhe inkuru. Mu by'ukuri njye byarambabaje. Ndavuga ati se gute? Atari umuntu nizeraga mu buzima aramenyukira, arabimbwira byose. Ambwira ko ari umuntu wabaga uri hafi yiwe umunsi ku wundi, ariko yaje kugera aho ngaho ntiyamenye ibyamubayeho. Abona umuntu yizeraga nk'umuvandimwe we, yafataga nk'inshuti ye magara, abona niwe umukoreye ibintu atakekaga mu buzima. So rero guys, nari ngarutse kugira ngo twongere tuganire. Hari undi nawe wambwiye ukuntu yakundanye n'umusore, bakundanye imyaka 8, bapanga kuba bakora ubukwe. Bapanze kuba bakora ubukwe. Umusore mu by'ukuri aravuga ati njyewe rwose nkeneye kubaka. Umukobwa aramwizera. Amaze kumwizera rero sasa, umukobwa ya mafaranga yakoreraga, wa mushahara yabonaga, yaretse kwiyitaho. Aravuga ngo reka nshimishe umukunzi wanjye, mufashe twubake, kuko ejo n'ejo bundi niwe tuzabana mu buzima bwose busigaye. Umukobwa buri salary y'umushahara yabonaga yarayafataga akayoherereza umuhungu. Umuhungu akamubwira ko ari kubaka. Icyaje kurangira aricyo kintu mabwira ko abantu bahindutse. Byaje kurangira wa muhungu yari yareretse umukobwa ikibanza kitari iki, amubwira ko bazafatanya kucyubaka. Amwereka n'amatafari, icyo gihe bahabumbiraga. Byaje kurangira wa muhungu ya mafaranga yafashe ayacikanye. Umukobwa kugeza na n'ubu yarambwiye ati Jado, ati sindongera kwiyumvamo urukundo mu buzima. Kuko nahemukiwe n'uwo nizeraga, nahemukiwe n'uwo numvaga ko ari byose byanjye mu buzima, nahemukiwe n'uwo nari naramaze kwerekana iwacu mu rugo. Yamutakajeho amafaranga, aravuga ati nanjye ubwanjye amafaranga namutakajeho sinamenya umubare. Kandi ngo umuhungu yari intama y'Imana. yarambwiye ati
kwa kundi bavuga ngo ivu rihoze bana we yarabimbwe ngiye birandenga. Guys, aricyo kintu ngengarutseho kugira ngo tuganireho. Ubu nawe muntu uzi yuko ureba video, yaba uri urubyiruko, yaba uteganya gushaka, ndashaka kugira ngo tuganire kuri iki kintu. Guhemuka ntabwo ari byiza. Inabi iragukurikirana, ineza uyisanga imbere. Guhemuka ntabwo ari byiza. Nk'ubu ngubu uwo muhungu ahari hose ashobora kuba yumva afite umutekano mu mutima we, ashobora kwihesha amahoro mu mutima we, ashobora kwihesha amahoro mu mutima we, ariko icyo nzi cyo buriya inabi iragukurikirana aho wajya hose. Mureke rero twirinde guhemuka, twirinde guhemuka pe. Niba umuntu akwizeye akakugira inshuti nyanshuti, irinde kumuhemukira. Mubera imfura. Kuba imfura nta kintu bisaba, ni ukubana neza. Mubera imfura, kuko numuhemukira ejo n'ejo bundi ni wa wundi uhindukira nawe agahemukira abandi, akavuga ati nawe nabyigishijwe. Kandi guhemuka nta kintu, nta cyiza kibamo. Twige kubana neza, twige kubaho nk'imfura. Mu by'ukuri mureke twige kubaho nawe tubangamiye, tudateje ikibazo muri sosiyete. Yaba ari wowe undeba, yaba ari wowe unyumva, ndagira ngo dufatanye. Njye ndeba comment zanyu, uzaza umbwira wese agatekerezo, ikibazo yumva ko twazaganiraho n'ubutaha, mujye mukomeza mumbwire tuganire. Nzaza ngenda mbahereza uduce, nzababwira uko ibintu byakomeje bigenda. Nimukore subscribe, Jado na Bora, mwibuke like na comment. Turabakunda cyane, ariko mureke twige kubana neza mu mahoro no mu mutuzo. Ciao ciao.